Ndabaramukije inshuti z'umurongo Info France Rwanda, kandi mbafitiye ikiganiro kiringaniye kuko numvaga twakwinjira muri weekend mbaganiriye cyane, nkongera kubwira bene wacu bari muri diaspora hanze hariya, cyane mu Bufaransa, nkongera kubwira abari muri turiya dutsiko cyane cyane twihaye ibintu by'intambara n'urugomo ndetse n'ubugome, nkabibutsa umugani mu Kinyarwanda ugira ngo igisiga cy'urwara rurerure kimena inda, kimena inda. Ndashaka kuvuga Ikinyarwanda cyiza nk'iki Abanyarwanda badusigiye kugira ngo tujye tumenya imigani, tumenye ubukire burimo, tumenye inama zirimo, tumenye kuducyamura kurimo. Ariyo mpamvu navugaga nti muri iyi minsi ishize urabona turiya dutsiko dusa naho hari abakubisemo igiti nk'ukubita mu ntozi, maze zigashwanyagurika, zikagwa hirya no hino, zigakwira imishwaro. Ndashaka guha warning, ndashaka guha warning abarimo kandi batazi aho bicaye, batazi ibikoko bagiye bagana, batazi abo bicaranye mu migambi mibi. Ntabwo bigeze babahamagara, nta nubwo bigeze babararika. Ibyo nzi yuko buri wese agenda ahantu akagenda kubw'ubushake bwe, ariko bwa bushake iyo bugiye kubyara akaga ni ikibazo cyane. Info France Rwanda ifite ingingo ishaka kuvugaho, kandi ni ingingo imwe gusa, kugira ngo rwose twe kujya duterana abavandimwe iyo baguye mu kaga. Info France Rwanda niyo mpamvu ihaguruka ikavuga iti nyamuneka nimusigeho, nimusigeho. Kubera iki? None se umuntu yiyahura areba? Niba umuntu avuze ati tuzabica, niba umuntu avuze ati mwamoko aya n'aya mwe mwaje kudushakaho iki, abo bantu barumva cyangwa ntabwo bumva? Ntabwo ngiye kuvuga amazina, ariko nabwo nshatse nayavuga, ko navuga nti Jean Paul Ntagara. Igihe umuntu akubwira ati uyu n'uyu, ndetse akagerekaho no kuvuga ngo ashaka kuzakwica, azakwirenza, uwo muntu igihe afunukuye iyo migambi mibi utari uyizi, uba ukiri kumwe nawe ushaka iki? Umudamu Mukankiko, umuntu rwose akakubwira ati nzakwica, umupadiri muzima wabuvuyemo akaba agaragaje imigambi mibi, ni ukuvuga ngo byanze bikunze muri abavandimwe, muri Abanyarwanda nk'abandi bose. Ntabwo twareka ngo mupfe turebe, ntabwo twareka ngo mwangirike murebe. Ariko njye icyo nashaka kubabwira nka Kayumba Jean Baptiste ukorera kuri Info France Rwanda, yiyemeje kugira ngo Abanyarwanda babane neza, kugira ngo abantu ndetse ni ukuri bagire ibihe byiza aho kugira ibihe bibi. Ariko ahantu twavuye ko ari habi ko muhazi, tukagira umugisha, tukagira ubutegetsi bwiza buri mu Rwanda, tukagira abagabo n'abagore biyemeje kugira ngo u Rwanda barukure mu maraso, barutengamaze rube rwiza. Ubwo mugira ngo ibyo tubabwira tuba tubabeshya? U Rwanda ruratekanye, u Rwanda rumeze neza, ariko bamwe biyemeza kugira ngo bajye gusakuza, biyemeza kugira ngo bajye kurutuka no kurwandagaza. Ntabwo ari mwe muri kuhahombera? Niba abo mwagiye mwisunga mwibwira ngo mugiye gukora za bizinesi, bakaba bamaze kubatanika, babagejeje ku ndunduro, bashaka no kubica. Niyo mpamvu ngo umurozi ndetse nawe yimena inda. Umurozi burya aroga benshi, ariko akikuramo nabe nawe akabica. Nagira ngo mbabwire ngo mwitandukanye n'ibyo bikoko, ibyo bikoko bitinyuka kubatuka ku mugaragaro, bitinyuka kugenda babacunaguza ku mugaragaro, bababwira ngo muri amoko aya n'aya, bababwira ngo muri ibi n'ibi. Murumva koko mutageze aharindimuka? Ubwo se nicyo mwakoreye, nicyo mwabasangiye? Batangiye rero kubereka uko bameze, batangiye kwifunukura mu migambi yabo ndetse no mu ngeso zabo mbi. Ndagira ngo mbabwire Banyarwanda, ni igihe cyo kumenya ubwenge, ni igihe cyo kumenya aho muri. Ndashaka kuvuga abo muri diaspora kuko nanjye ni muri diaspora nyarwanda, kandi noneho abari mu Bufaransa nagira ngo mbahe warning rwose: mwicaranye n'ibisimba byicaye. Niba bavuga ngo padiri Nahi, wari padiri Nahimana, no muri seminari yakoraga bibi, ndetse ko yishe abantu, agakora ibindi bibi cyane, hamwe n'umuhungu uvuka hariya i Mushubati, nanjye nduwi Rubengera, nashaka byumve. Niko se wa muhungu we Chance, wibuka iyo nkota wajyaga wicisha abantu, ukicisha Abatutsi muri jenoside yabakorewe muri 94, abantu babasanga baje gukora iki aho ngaho? Kugira ngo mubasogote, kugira ngo mubice. Niba mutarihana ubwo bugome, babasanga babashakaho iki? Kugira ngo nabo muzabice nk'uko mwishe abandi? Ndagira ngo mbabwire, nimuveyo, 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 ndabibwiriye. Dore umuntu uramubwira kugira ngo agaruke neza, kugaruka neza bikaba bitagishoboka, abawe bose bakarira yego gupfa bibaho, urupfu ariko nanone utishoyemo kugira ngo umuntu akubwire ngo nzakwica muri kumwe. Ntagara Jean Paul bakakubeshya ngo uri premier ministre, abo mwicaranye akaboko bakugaraguza agati n'ibiki byose, amagambo mabi, bavuga ngo bazakwica, bazakugira gute. Kuba se ugira aho ngaho waba uhakora iki? Ubwo se bakubwiye ugira ngo barakubeshya? None se ugira ngo shobuja uwo nguwo we wibwira ko atari nawe ubabwira ati nimubagaragure? Ntabwo ngiye kuvuga byinshi. Icyo ngiye kubabwira ni uko u Rwanda kugeza kuri iyi saha, Abanyarwanda biyemeje kuba Abanyarwanda, Abanyarwanda biyemeje kubana n'abandi mu buryo bwiza, ndababwira ko bameze neza. Aho kugira ngo abantu bajye birirwa bacunaguza, kandi ibyo bikoko bikabacunaguza muri kumwe nabyo, ari mwe mwabyishyiriye, nababwira ngo nimuveyo, muveyo rwose, muveyo. U Rwanda rurahari, Abanyarwanda bari bo kubakira kugira ngo mujye kwisunga abo bicanyi bamaze abantu, ndetse n'ubu bakaba bafite umugambi wo kumara abantu. Nimuveyo, nimuveyo, mube abana bazima b'u Rwanda. U Rwanda rurabakeneye, kandi namwe murarukeneye, kandi mukeneye kubaho neza, abanyu bose bakabaho neza. Ndabinginze, kari akantu gato cyane ko kubaganirizaho kugira ngo ncyamure nyamuneka, kugira ngo nteshe nyamuneka, kugira ngo niba mwaribeshye bigeze aho ngaho, ariko bakaba bamaze kubereka abo bari bo, bakaba bifunukuye mu ngeso zabo uko zimeze. Info France Rwanda yabasezeraniye ko izajya ibabwira akari murori kandi kagaragara kari hanze. Ubwo se mwibwira ko iyo ibikoko byatangiye gusohora inzara zo kwicana, iyo nkota y'ururimi, mwibwira ko itazakurikirwa n'inkota nyankota? Bazabasogota. Nyamara ndasaba rero kugira ngo mwitandukanye nabo kandi mutebuke, mugaruke ibuntu, muve muri ayo mayere y'ibyo bapfundikanya, babeshye ngo ni leta ngo ikora mu buhungiro. Ubuhungiro buhese? Leta yihese? Izwi nandese? Yavuye y'abandi Banyarwanda, Abanyarwandakazi? Ndagira ngo mbabwire ngo ni ukuri, abantu bambaye ubugome baracyahari, abantu b'abicanyi baracyahari, imigambi irahari yo kwicana ni mibi. Ariko igihe ngo ibuye ryagaragaye ridashobora kwica isuka, muragira ngo namwe mube nk'isuka itigeze ibona iryo buye, babahindure uko bashaka, babice uko bashaka? Oya, turabakunda kandi tuzahora tubakunda. Umwana iyo agarutse iwabo baramwakira, iyo ikirara cyihannye baracyakira. Ndagira ngo mbabwize ukuri koko yuko muri abana b'igihugu kandi mukenewe, namwe mukeneye u Rwanda rwose. Igihe cyose mwumva ko Info France Rwanda ibabwije ukuri, ikaberetse ingorane ziri imbere, ndabinginze ngo iki kiganiro mugikurikire. Abatazashobora kugikurikira uyu munsi, muzagikurikire mu bihe bitaha, kandi nibwira ko igihe cyose kizasohokera kirabaretse kugira ngo muzacyiteho, mugikurikirane, mwumve inama zirimo, kugira ngo mwumve ukuri kurimo, mwumve umunezero urimo, kugira ngo mutandukane n'abicanyi, muze mu Banyarwanda bazima, kandi nibo benshi. Imana ibahe umugisha, ndabifuriza ibihe byiza. Tuzakomeza tubaganirize no mu biganiro bizakurikiraho, nzajya mbongera mbibutse kugira ngo nyamuneka mubane n'abazima, mwe kubana n'abicanyi n'abagome. Murakoze, mugire ibihe byiza. Kayumba Jean Baptiste ubasaba kugira ngo uyu murongo buri gihe mujye mumenya kuwiyandikishaho no kuyaboneshaho, mukore subscribe. Hari ibimenyetso byose bihari mushobora kugenderaho kugira ngo mubone uko mwinjira neza, kandi rwose turabakunda. Murakoze cyane.